Kuri uyu wa gatatu tariki ya 13 z'ukwa gatandatu 2018 Minisiteri y'Abakozi ba Leta n'Umurimo yateranyije inama nyunguranabitekerezo n'ibigo bya leta ku micungire y'abakozi ba leta, itangwa ry'akazi no kurebera hamwe uko bahagarika igihombo giterwa n'imikorere mibi mu bigo bya leta. Muri iyi nama hagaragajwe byinshi bitera igihombo leta, birimo ruswa, ikene wabo n'itonesha bigaragara mu itangwa ry'akazi no gushaka abakozi ba leta. Atangiza inama ku mugaragaro, Minisitiri w'Abakozi ba Leta n'Umurimo yasabye abayitabiriye kunoza imikorere ndetse no guharanira guteza imbere ubunyangamugayo mu mikorere. Nyuma y'ijambo rye, abitabiriye inama bunguranye ibitekerezo ku ngingo zitandukanye, banarebera hamwe ibisubizo ku bibazo byagaragajwe. Inama mu mwanya wo kongera kurebera hamwe ibigenda bigerwaho mu micungire y'abakozi ba leta. Mu mwanya kandi gukomeza gufatira hamwe ingamba zo kurushaho kunoza imicungire y'abakozi ba leta. Nk'uko mubizi, buri wese afite inshingano n'ibyo asaba kugira ngo imicungire y'abakozi ba leta igende neza. Birababaje kumva urwego rumwe turi muri leta imwe rukoresha ipiganwa ku isoko kuri kampani imwe, ugasanga the same company irimo gupricing iraca ibiciro bitandukanye mu nzego za leta, kandi ari leta imwe dukoresha the same budget iva muri national treasury. Mbona biriya bintu nitwe tubyitera rwose kandi nabyo byakemuka. Hari proposal ubundi ukanavuga uti hariho twavuganaga hano ataba abanyamakuru kuri gihano ko twagiye mu mwiherero kugaragaza ibitagenda neza iwacu, kujya kubitangaza byari byiza, ariko ni umuco wo kugaragaza ibitagenda neza. Umwanya nk'uyu ni wo gushima ibyiza bikorwa, kubikoresha. Bashobora kuba bari mu bigo biri specialized, bafite na za indexes bakoresha n'ibindi, ariko twari kugira uburyo bworoshye buri systematic bwunganira ubwo dusangaho, kugira ngo koko tube ushoboye ko wa muntu ugiye mu mwanya runaka awushoboye. Ikindi cya kabiri twavuze induction. Induction nayo ikwiye kuba rere systematic, ntibibe gusa ko ikigo iki n'iki kibashije kubikora kuko cyabitekereje, bikaba ko igiye across the board, hakaba induction. Bamaze kumushotiristinga ari kuri sita baza kuri bizana, ariko wareba ugasanga mu by'ukuri ntabwo abantu basobanukiwe experience bareba. Bari bacyajya umuntu wari diplome, bagatangira bakabara niba yarabonye diplome muri 2006, uyu munsi bakamubara ko afite experience y'imyaka 12. Nyakubahwa Minisitiri, icyo kibazo kirahari, mwadufasha, abakozi banyu badufasha, komisiyo y'abakozi mwadufasha kugira ngo abantu n'imyumvire imwe, cyane cyane ba HR, ku buryo ujya n'impaka nawe ukamubwira ariko iyi ntabwo ari experience yabikwereka, ukareba no mu byo asabwa ugasanga ko turaziritse. Hari nk'ahantu nka poste ureba ugasanga banditseho bati umuntu wize law ufite experience y'imyaka 6, wenda ntibavuge experience muri ako kazi agiye gukora, ugasanga icyo kibazo kirari cya experience mudufashe, kuko akenshi bari abasabwa experience bari twita aba specialist, ni bari dukeneye ma poste ari clear. Hahandi bizatugora nitumufata ngo amaranye diplome y'imyaka 10, ni nk'umushoferi utarigeze atwara kamana na permis y'imyaka 20 azatwara gonge, nta kintu azatugezaho. Murakoze.